kuri uyu munsi rero turi kumwe na ambassador Joe Habineza uyu nguyu ngira ngo njyewe ngiye kumuvugana avuga ko yabaye minister wa sport nirengagije izindi nshingano yagiye ahabwa cyangwa se undi myanya yagiye anyuramo ariko njye noneho tugiye mu bijyanye na sport ubundi ambassador arabanza twibwira ubundi kugira ngo tuze no kumenya noneho ngo turi kuvugana na ambassador ariko wanyuze ahangaha ni muntu ki muri rusange Ni ambassadeur Joseph Habineza Tenchu aba ndi umuyobozi wa Radiant yacu ni company ikora ibintu by'ubwishingizi bigera kuri bose kandi budahenze so uyu mwanya mumazemo almost umwaka umwe n'igice nkaba ndi umunyarwanda nakuvuze nakoze imirimo myinshi nakoze imirimo muri politiki nakoze imirimo muri diplomasi nakoze no muri group Heineken naranikoreye ndumva buri make ibyo navuga ibindi ku bantu benshi babizi si nko kumusubiramo ambasada yavutse ryari yavukiye navutse mu 1994 ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa cumi mvukira hano hirya iremera rukoma kamonyi ariko mu bitaro niho navukiye ariko twese tuza kuri Kigali so nakuye mu Kiyovu noneho ukuriye mu Kiyovu ese wajyaga ukina wenda aho ngaho ukuriye mu Kiyovu cyangwa se watangiye amashuri yawe ryari wayize hehe uko wari umwana gutyo gutyo ese kugira ngo uze kutubwira kugira ngo byibuze tuze kugera ahandi wabaye minister wumvaga wabishobora kuyobora ibintu rero by'imikino kuko twabonye ko ari ibintu ntisangamo tubona ari sportif kuva kera nakoze sport kuva ndi umwana umwana wese usanzwe muri primaire nize hano hirya kuri EPA kuri umuhanda kuri hano Gitega EPA niyo nayize imyaka itanu ya mbere wanyuma sixieme nawize hano kuri Saint Famille so nk'umwana wo mu mujyi nakinaga football nyuma ariko ngiye muri secondaire nibwo abaprof ba education physique bambwiye bati volleyball nayo wayiga ukabimenya nyina volleyball urumva iyo ugeze muri secondaire barakufata bakakorera bati urakina iki ngiki abandi bagakina iki ngiki bakagenda badushyira muri za disipurine zitandukanye njye rero bashyize muri volleyball volleyball nayikinye imyaka myinshi kubera ko nayikinye secondaire yose na université natangiye no gukora muri Bralirwa nari nkikina ariko biza ndahagarika nyuma kubera ko uri umwanya niga tennis ubu nkina tennis kugeza n'ubungubu saa sita mba mvuye gukina tennis ngira ngo aho ngaho wenda nibyo wagiye ukina imikino igiye itandukanye noneho twihutse muri nko muri universite hari ukuntu umuntu agenda noneho iyo ageze nko muri universite aho ushobora no kuba wenda wakinira nk'ikigo no muri secondaire ibaho ariko wenda ukaba watwi bakavuga bati uyu nguyu ashobora nko gukinira ikigo n'ubundi iyo ubwo mvuga gutyo nakiniraga ikigo nari mu ikipe ya mbere ni ukuvuga nakinnye muri secondaire muzima nakinaga mu ikipe ya volleyball yaho nyuma muri universite dufite universite ku Gisenyi twahimbye ikipe Gisenyi volleyball club nayo nyikinamo ngiye kwiga umupira mu Rwanda nyikinamo ariko iyo nabaga ntarimo gukora cyangwa nabaga muri vacances nakiniraga Electrogaz yari ikipe mu cyiciro cya mbere hano ngira ngo wenda muratubwira wenda icyo cyiciro tukirenga ntekereza yuko abantu wenda babashije kubimenya wese birambuye cyane ariko babashije kumenya background yanyu noneho tugende tujye kugira ngo tuganire hahandi noneho wamaze kwinjira mu bijyanye n'imikino neza ahandi wabaye minister ahandi uvuga uti ibi bintu noneho biri mu nshingano zanjye ubundi ujya kuba minister wabimenye gute umunyarwanda wese iyo uyihaye umwanya barabikumenyesha ikintu nimenye ko bangize ko nyakuba perezida repubulika ngize minisitiri ubwo ngubwo nyine bitafatangiye inshingano zanjye baraguhamagaye nko kuri telefone wabonye imeri byagenze gute keza ubundi wari uri mu rwanda ya nari mu rwanda na ni kigali ujya utwa atinyira umuntu uguhamagara akakubwira ati turagira ngo tuvugane akakubwira ubutumwa noneho nawe nyine ugahita witegura nyine kujya gufatira gukora imirimo ngo iyo ukibimenya bwa mbere cyangwa se bakikubwira bati akugeze minisitiri wa siporo n'umuco icyo gihe byari minisiteri ya siporo n'umuco n'urubyiruko yego
wenda hari akandi kazi wakoraga gusa wenda no kuba karaguhembaga amafaranga menshi ariko wari kubyakira kugira ngo ujye kubalancing ibyo bintu bigenda bite iyo ngiye gukigamagaye ntago balancing mu kwitanye women shingano hawe ukaruka kijya kuzikora kwa ko ntashyirutse igihugu igihugu kiguhaye inshingano ngo kuzikurikiza noneho ubaye minister ukigera nko mu biro niki cya ukinjira muri ministeri niki kintu cyagutunguye ukavuga ati kibi kirantunguye kubera yuko wenda bitandukanye naho narindi Sikuje ngo njye azige ashize imyaka 10 actually ni 10 irarenga 16 ari bihari muri 2004 akavuga ngo ikintu cyantunguye ariko bigenda nyine bijya ahantu hose pretty ko bona ibintu bishya nubwo ntabyibuka cyangwa wowe ukabona ibintu ugomba kwiadapta niko bimera utiadapta nyine ntacyo wakora nubwo wagira hamwe uvuga ngo ugiye kumenyera igeze ahantu ikintu cya mbere ukora uricara ukareba ukabaza abantu uhasanze bigenda gute bigenda gute bigenda gute wiga wagira ngo batanya kumenya cyangwa ureba iki kirize ntitwagikora gutya bati bishaka gukorwa gutya niko ugenda wiga buhoro buhoro ntabwo wazahanura umunsi wa mbere ngo arenge umuhindura ibintu ntabwo ari byo cyangwa ngo uze uvuga ngo ndabizi kandi ari ubwa mbere ubigiyemo ntagomba kwiadapta n'adaptation nakora nko kujya gutura ahantu hashya iyo hageze tugenda ukubanza ukavuga ati duturanye ni bande muri bande ukivuga ukabamenya nyuma nyine ukagenda mumenyerana no ku kazi gashya niko bigenda kandi si muri minisiteri gusa n'ahantu hose noneho hari mwayoboraga iriya minisiteri yari minisiteri irimo ibintu bitagomba kwabiza harimo siporo urubyiruko n'umuco abantu hari igihe bajyaga bavuga bati iriya minisiteri nubwo irimo ibyo bintu bitatu ariko tubona ari nka minisiteri ikintu kimwe siporo cyane cyane kuko ariyo wenda bavugaga bakabona ibikorwa bihari buri munsi icyo kintu mwebwe ntabwo kigeze kibakoraho wenda ngo muvuge muti ni imbogamizi twahuye nayo kuba wenda siporo ari icyo kintu usanga kiri hejuru cyane ariko si nkunda kuvuga ibintu byo muri politiki by'amateka ubwo byararangiye nyine uko babibonaga n'uko babibonaga njyewe nzi ko nagerageje nakoze ku kazi sinibuka nuko nagakoze ariko naragakoze so uko babibonaga nyine icyo gihe ntacyo nabihinduraho sinabihindura iki buriya amateka ni amateka amateka ntabwo ushobora kuyahindura nta n'ubwo ushobora kuyajustifiye donc ni ukuvuga uti ni facts zo zarabaye a b c d e urumva ntabwo ntasinya kujya kuvuga ngo nsobanure urabona ngo n'ubundi ngo byakumira gutya no no it's too late noneho hari ikintu wenda nshaka kutuganira mukatubwira uburyo mwagiye cyane cyane ko cyabaye ari mwebwe minisitire hari ikintu cya $1 campaign first of all kiriya gitekerezo cyavuye kugira ngo mvuge muti iki kintu turamutse tugikoze turamutse dutumiye abakinnyi b'abasitari hari ikintu wenda bishobora kuba byadukoraho cyangwa se byadutumarira abore iriya $1 campaign yari initiative y'umuntu wa nko muri diaspora havutse bati buri muntu nko muri diaspora atanze contribution babona ukuntu bakubakira bari abana bari bararokotse jenoside baburaga aho bajya muri vacance bakora barabonye ikibanza hariya hafi y'abatsinda I think ariko badafite amafaranga yo kucyubaka noneho abantu muri diaspora atangiye campaign twicaye turavuga rwose abantu muri diaspora dukorera ibintu kuki twebwe ntabwo tutashaka ukuntu tubikora nibwo tubika ko numva n'ababiganiye nahuye iki kamera nayo yaje gukina hano mbiganira na leta kumbwira nti nta kuntu maze azagukina match hano yo kugira ngo dufashe match dogala bamubwira match uza atari ukuvuga ngo ni competition cyangwa ari ku match exhibition kugira ngo abantu babarebe nabimubwiye kamera nayo yaje gukina turaganira aravuga ati ikintu ni igitekerezo cyiza ubwo ariko nonese ntekereza ariko wavuga ngo wabikoze na $1 campaign noneho amafaranga twavanamo abantu baje kureba iyo match afatanya n'abandi ba sponsors tukavuga tuti aba sponsors za Bralirwa za Kema Hotel n'ibiki basiyeho bagenda bakontributinga noneho amafaranga tuzavanamo tuzashyira ni $1 campaign ubu nicyo gitekerezo cyatangiye so buri bwiyeto arabikunda ibi yambwiye ati
twanashaka n'abandi bakinyi avugana na Drogba baremera avugana na Bayaya na Kolo Ture baremera Songwe yari inshuti ye tugenda twukonstitura groupe bose baraza birago ngira ngo noneho ni Samuel Eto'o niwe wagiye avugana n'abo bakinyi bandi Samuel Eto'o niwe yagize igitekerezo nacyuganiwe nawe bwa mbere kwa ko wowe niwe wari ubazi cyane ku banumvikana urumva kujya guhamagara Drogba mutamusanga ngo muzane ntabwo byose ariko Samuel amuhamagara byakoroha sinumva byagenze noneho amaze guhamagara baraje baranabakinnyi b'abastari bakomeye bari bakiraje bari bakomeye kandi n'ubu ngubu wenda n'ubwo barangiye bamwe bagiye basoza mukina baracyakomeye ko nta bari legend bagiye batandukanye ntabwo byabaguye wenda ngo mubwe muti bavuge bati kugira ngo tuze wenda muraduha amafaranga aya nawe cyangwa se kugira ngo tuze biragenda gutya na gutya nta kintu bigeze basaba wenda cyatumye mwebwe mwumva kigoranye oya nyine urumva iyo nza guca kubasha babo nta nubwo nta n'umwe bari kuza nakoresheje nyine link direct link kugira Eto'o akamuza na Drogba akabwira Bayaya ni gutya ni ibintu bya ni lobbying ntabwo ari ibintu byo kuvuga kuko ugiye uvuga ngo urashyira mu mafaranga umwe buri wese yari kuguca nibura ibihumbi magana angahe by'amadolari uri kubivana ntabwo twakoresha kuyabona noneho baraje mu gihe bageze inaha uriya mukino ekipe wenda runaka izajya gukina kuko hakinnye abakinnyi b'intwarama bagiye batandukanye ese byaye igitekerezo cyavuye hehe maze mwari kuba umuti wenda barakina ari abangaba bavanze na gutya byavuye hehe ese kubakina noneho byo ntabwo byabakomereye ntabwo byadukomeye kubera ko urumva ni initiative yashyikiwe hejuru n'abayobozi b'igihugu ntabwo twari dufite ikibazo cy'amikoro kuri icyo kintu cyo kubakira abakiriye neza kandi barishima kandi reka n'ubundi y'abanyafurika ntabwo tugorana nta umubona imodoka ukamubonera acumbika heza ubundi mukamwereka urugwiro ikintu cya mbere ni uko nyine banambwiye ni uko bishimye kubera ko basaga nk'abaje muri famiye ariko iyo bazavuga ngo uraje ari abaporofesiyoneri icyo gihe byari guhenda cyane kumva rero kubakira abakinnyi bo bakinnye n'abakinnyi ba selekisiyo y'amavubi ariko bari bari aho ngaho kandi ni match de gala kandi match yabaye ari kuwa mbere ku mugoroba niyo mbyibuka neza ari kuwa mbere ari mu minsi y'imibyizi abakinnyi baraje bakigera ku kibuga cy'indege dufata imodoka bajya kuri stade bajya muri vesitiyeri barambara hari mayo twari dufite zari zakoreshejwe kuri icyo gitekerezo nyazerekana nyine ko turi muri one door campaign ko dushaka gufasha imfubyi zarokotse jenoside hakiri abantu benshi bari yari yuzuye bayitabiriye na nyuma haba na dina na soire de gala kuri serena bukeye barataha kiriya gikorwa nyuma y'uko batashye kiriya gikorwa cyafashije iki cyangwa se uko mwabitekerezaga niko mwabibonye uko mbyibuka ntabwo mbyibuka detaye icyo nzi ni uko hari aba sponsors twari twafatanyije barishimye hari n'abakinnyi ubwabo bari baje barishimye nubwo ku nyuma twagumye tujya tuvugana tukanandikirana hari na contribution ndumva twarafashe amafaranga sheki tuyishyira muri one dollar campaign byagenze neza ibyo birarangiye wenda kemigihe jo twari tuzi na minisita ntabwo akiri minisita wenda abaye ambasaderi iyo mirimo ibiri itandukanye kuba minisitiri wenda hano mu rwanda byari wari uri mu rwanda mu bantu bano mu banyarwanda umunsi ku munsi ndetse noneho ugiye kuba umuyobozi ariko ntiyavuga nk'igihugu ariko mu kindi gihugu nta carenti byaguhaye nagize imana kubera ko kiriya gihugu nari nkizi nakibayemo narabaye nigeria imyaka itandatu so gusubirayo rero n'undi na ambasaderi byaranyoroheye cyane kubera ko ambasaderi ubundi ni umuntu uhagarariye igihugu cyane yaka mbere na mbere abahagarariye perezida wa repubulika n'igihugu noneho akagomba kugira ngo ahuze akaba umuhuza w'icyo gihugu n'igihugu cyabo urumva rero ko bari basanzwe banzi abenshi twarakoranye mbere narahakoze mbere nagiye nisanga ntabwo yari ibintu byamuhabwa nta carenti n'ibintu navuga nahuye nayo ariya kuba ambasaderi mwabimaze n'imyaka itatu
nyuma rero twakunda kuvuga ngo
amakipe yahanganye nakunda kujya kuri football yo nzi ko ari derby eva Rayon Sports yakinye na Kiyovu eva bodi nicera mbere yuko ape aziza icyo gihe ni cye hari ikipe baseke yitwaga Panthers nayo tukajya kureba cyangwa habaye igikombe tukajya kureba ariko ubundi kuvuga ngo nari umufana wiya wundi uvuga wisiga amabara cyangwa wo kugenda nka fana nkavuza filimbi cyangwa nka tuvuza ingoma no nyuma rero urumva noneho ngiye noneho muri ministeri ukigiye nakundaga amakipe yose urumva ngo gufasha amakipe yose nubwo uriyo byankukiyemo numva ngomba kubirekera abafana ubwabo ngende birebera hejuru cyangwa birebera nk'umuntu w'imetra ekipe nasionale y'u of course none se ubunyarwanda uzakunda ikipe nasionale niho nagira ngo umunyarwanda udakunda ikipe nasionale nagira ngo mpite noneho nkuganiriza noneho mbwire nta munyarwanda utayikunda muri 2004 ekipe nasionale yagiye muri Kane ariko kuva icyo gihe gusubira byaratunaniye namwe mwigeze kuyobora siporo nanjye byarananiye kuyisubiza niho nicyo ubwo nashaka kugira ngo tubaze nk'umuntu wabaye muri iriya minisiteri nk'umuntu wabaye umuyobozi wari ufite n'inshingano zo kubenda ekipe nasionale yatera imbere ubona habura iki cyangwa haburaga iki iyo nkimenya nari kugikora noneho utanga inama nta nama natanga aho ngaho kubera ko inama natanga yaba ari biyeze ntabwo yaba ari correct kubera ko iyo nama deja nk'umuntu nayigira umutoza w'amavuye yambwira se guki wowe utabikoze so ureba ikipe nasionale hari igihe ikina nawe nukavuga ati ikipe yakinnye nabi mbihindure kiza ko ntari umukinnyi keretse nanjye nambara nkajya gukina opinion yawe oya nta opinion natanga opinion ni iz'abajournaliste mwebwe muzaye muzitanga njyewe nta opinion yanjye se bimaze iki ko njyewe uvuze ugiye kubaza undi muturage cyangwa se umumotari uri hariya turebe abantu hasi uti tanga opinion yawe ku mafu ariko ugiye kuza kumbaza ngo nyitangeho narabaye hariya ntabwo byaba ari professional ok noneho tuva aho ngaho hanze nta ikipe mukunda wenda kuvuga ngo imbabaza Arsenal ariko si ukuvuga ngo ndababara kubera ko ngewe ni umusiporutifu match irangiye ni page tourne ariko Arsenal nayikundaga kuva kera igihe cya Thierry Henry Barcelona nayikunze igihe bayito na Yaya Toure bari barimo that's the two teams nagiye mfana Arsenal mubona yarazize ndabizi se ntabwo ndi wamufana wo kujya gutangira gutanga kubera ko utabuze icyo bwitubimera aho ngaho naba mbaye umuntu nanjye nk'abandi umuntu ayifata azi ibintu bya siporo ntabwo kujya gutangira kuvuga ngo byabene ngo ariko se watubonye ngo twaguze waguze waguze wari urimo ngo twazanye umukinnyi we mu babazanye bari barimo njye ndeba nimbona bihita mbirebera kuri hariya noneho tuvuye aho ngaho tujye kuri ambasada Joabineza kurya iki ubu ngubu umuntu atangiye kugera kuri imyaka yo kuzajya yiyondereza nakurya cyane nkubwo nakubwiye nkubwo ngubu nta nubwo nkiye gifata ifunguro rya saa sita kubera ko njya kuri siporo saa sita kugira ngo ngumye kuba kugaragara ari inyo ariko ubundi ni ibyo bisanzwe ariko cyane cyane njyewe nkunda ifi na vegetables afu na fruits yes ariko ibintu bituma nyine umuntu aguma kuba akagira ataye nibura itayita iterekana agasozi ndatwa cyane noneho tuvuye kuri ibyo ngibyo ambasada twabonye umunsi w'ejo njyewe ubwanjye cyangwa umunsi w'ejo cyangwa ejo bundi niboneye nabonye ifoto yanyu muri studio murimo muri coding indirimbo ati ambasada agiye kuririmba ayo makuru niyo cyangwa ari photoshop twabonye ariko si igitangaza kiba ni iki ntacyo niyo ndagira ngo njye usobanure igitangaza kiba ni iki rwose kuri ibi bikeje uze mumbonye ndimo gukora siporo kuko ibyo bitabatangaza ari siporo ari umuziki byose ni ikintu cyitwa ni loisir ntacyo ndimo gukora nka professionnel urumva uko nshobora kugenda nkakina tennis nk'uko nshobora gufata ntuza nkavuga reka ndirinde si byo se ariko bumvise abantu bose bacize urondogoro ngo ngiye kujya mu muziki ntabwo njyewe ndi ntabwo nubwo bizashoboka ko naba umuporofesiyoneri mu kuririmba nk'uko bitazaba bishoboka ko naba umuporofesiyoneri muri tenisi ibyo ni ibintu bidashoboka ariko ntibyambuza ko ari hobi yanjye nshatse kuririmba ndaririmba nashaka kubyina nkabyina nashaka gukina nkakina n'undi muntu wese it's something we need tugomba gudisitinga gutandukanya ibyo umuntu akora nk'umuporofesiyoneri n'ibindi bintu akora
hobby nko kwishimisha urumva kureko nubara gose nzangura mugunya uje ku muhanzi ubuhanzi ndabusangana urumva ndabusanga n'ose n'abanaririmbye muri korali y'itorero ryanje cyangwa n'abanaracuranze kera nk'umunyeshuri nacurangana ku bitabati cyangwa nkanaririmba bikananira n'ubugu ijwi ntaho rijya ahubwo wenda nanaririmba kurusha uko nkina kubera ko ukina urasaza ariko kuririmba ijwi ntaho rijya sibyo se so ni gituma rero ndabona abantu bose bibashitura bibashitura ariko ni cyiza nibura bazabona ko umuntu aba afite n'ibindi binahishe noneho nibyo ni muzaririmbi cyane yihe se ambasada nyine tegereza nyine ariko kuki ufite amashyushyu tegereza tegereza icyo nzi ni uko nyine biracyari muri sitidiyo narekodinze njyewe barimo kuyumva kuyinoza nyine gukora nyine fine tuning za mixage kugira ngo nyine haze imiyaga myinshi n'ibintu biryoshye cyane dukutegereze tuba utegereza ko uzakora na clip video byose bikarangira kunoza kuko iyo ntayikora ko mu mfotora cyangwa ubwo mu interview clip se ntabwo uzi icyo kuyikora wenda ambasada wenda mutumwa amatsiko wenda ntabwo ari ukuvuga ngo mwitubwiraho cyangwa iki ariko ni indirimbo ivuga ku kintu rusange urumva ubu ngubu hano muri radiyanti yacu turimo gutanga serivisi duha abantu ubwishingizi twita turi kumwe turi kumwe ni ukuvuga ngo tunganira abantu bagize ibyago ari we cyangwa umuryango we twakubwira ko ntibiteguza igituma rero twazanye twitwa turi kumwe noneho rero ndatekereza avuga ko turi kumwe n'ubundi mu muco nyarwanda abanyarwanda bakunda kureba gusurana cyangwa hari umuntu agize ikibazo bakavuga bati turi kumwe muri iyo ntuza kwerekana rero muri iyo sansi nabitekerejeho kuko n'indirimbo yitwa one song one nation indirimbo imwe igihugu kimwe noneho byombi turi kumwe ibyo ngibyo nyine ubwo urumva aho biranisha rero abasiporutifu ni abantu ba mbere nabo nanjye natekereje cyane cyane muri ibi ngibi byatuye kumwe kubera ko ntabwo ushobora kumenya igihe bavunikira cyane cyane n'umuntu nk'abasiporutifu ari n'abaporofesiyoneri uretse ko nyine amakipe amwe n'amwe avuga amuvuza kandi akavuga ko imyemba yaravunitse ariko aya n'igihe bashobora kugabanya umusahara we so iyo turi kumwe rero uko nabikubwiraga dushobora kumuha amafaranga agize ubumuga bwa burundu ntibatangaga nk'igihumbi ku kwezi urumva n'amafaranga ahendutse cyane atanga nk'igihumbi ku kwezi icyo gihe akagira ubumuga bwa burundu turamuha miliyoni niba agiye mu bitaro ntakora antrenoma abandi tuvuga ko yahembwa akubera antrenoma cya gihumbi atanga buri kwezi turakimuha buri munsi urumva rero ko dufite poroduwi nziza nzaza kuganiriza abakinnyi nzaza kuganiriza abasiporutifu
ngo utahanzaza muri studio ntabwo uzasanga muri byanze neza rwose niko bimeze kandi no tuganire bambaza nibazo bashaka ubwo butaha wambwiye ko ibiganiro bya bihita kwa gatandatu wenda kwazareba mu kwezi gutaha wa gatandatu umwe uguteguza ugateguza abafana bawe bakukurikira akakuba bakaza kitegura nkaza bakambaza ibazo bashaka byose nzabibasubiza murakoze cyane samurakoze ndabashimira cyane nanjye ndabashimira